Kuwa kane ukwezi kwa 12 tariki ya 14/2023. Uyu ni umunsi wa 348 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Isezerano ry'umunsi. Iyo nyanja iri imbere yawe igiye kukuva imbere kugira ngo usingire ibyo nakugeneye. Amen. Zaburi ya 78:13. Yatandukanije inyanja ibacisha hagati yayo ihagarika amazi nk'ikirundo. Amen. Imbere yawe hari inyanja nini. Ndibuka Abisirayeli bava mu gihugu cya Giputa, umwanzi yarabaturutse inyuma, noneho yiyemeje gusenya Isirayeli no kumurimbura. Azana amafarashi menshi, imbaraga nyinshi, ingota, agiye kubasogota ngo bamare. Imbere yabo hari inyanja badashobora kwiroha mu nyanja ngo biyahure, nanone badashobora kwishira umwanzi ngo abice. Icyabaye niki? Imana yatandukanyijemo ya nyanja kabiri ibacisha hagati yayo ihagarika amazi nk'ikirundo. Kirundo kimwe kija ibumoso, ikindi kirundo kija iburyo. Barambuka, bambuka basa n'abambuka imusozi humye. Nawe niko bimeze. Imbere yawe hari inyanja, inyuma yawe hari ikibazo. Urabona ubuzima ko bukugoye, kandi imbere hari umwijima. Tuzahujya, tuzahumva, tujahugana, ntawukwitaho, ntawukugira impuhwe n'imbabazi. Ibi byose ni wowe bireba. Ariko Imana irakubwira ngo iyo nyanja iri imbere yawe igiye kukuva imbere kugira ngo usingire ibyo nakugeneye. Kuko hari aho ugomba kugera n'Imana, hari aho ugomba kugera n'umwami wawe. Wewe hinjire uhasingire, kuko inyanja igukuriyeho mu izina rya Yesu. Amen.